ndarasuhuje nchuti banyeshuri nabiyemeje gutangira urugendo rwo kwihugura mu igazeti n'amategeko y'umuhanda igazeti cyane cyane no kwitwara ibinyabiziga kuko twigisha teori na pratiki bivuze ko rero iri somo imiyoborere mu nzira nyabagendwa imiyoborere iri somo ni isomo rifite ntazi buriyo utwaye ikinyabiziga njya mbona nk'umotari yashyize mu ikinyoteri ajya gukatira ibumoso ashyizeho nk'ikiburyo nanjye mba nibaza niba umugenzi we ngiye mpita akubwira ati hagarara hagarara cyangwa gukata ujye umukata imiyoborere mu nzira nyabagendwa ingingo ya 17 iyo tuvuze ingingo ya 17 icyo itegeko rigena ibi bintu turi kwiga we wumve ko ibintu turi kwiga bibyazwa kandi wumve ko nibyo umupolisi niba aje kugupimira iyo habaye impanuka ibi bintu rega akurikiza niba agiye kukwandikira n'uwo mupolisi utabizi ngiye mba nibaza n'ikintu niba agiye kukwandikira yakakubwira kuvuga ingingo iyi niyo wavyoye ariko gushaka ikosa rwose polisi nayo ishaka kubikemura najya kukwandikira kuvuga ati itegeko iri n'iri ingingo iyi n'iyi nicyo kintu tugiye kuguhanira ni kimwe nkingiye umuntu ukubwiye ngo umuyobozi ugiye kugira hagana umuyobozi wari wose ugiye kugiraho agana ugiye gukatira ibumoso ugiye gukatira iburyo ntagomba kubikora atabanje kwiringira wumvi ntagomba kubikora atabashe kwiringira si wewe ni urumva ko atari wewe wenyine uri mu muhanda abayobozi bamukurikiye abamuri inyuma abagiye kubisikana nabo akabikora agabanyije umuvuduko kuko ntabwo waza ngo uhite uyikata uyigoronzora niba ari igare nabyo birabujijwe akabikora agabanyije umuvuduko byanaba ngombwa agahagarara agomba no kubigaragaza kuko umuyobozi agomba kugaragaza ko agiye guhindura icyerekezo akiri mu ntera byibuze ya metero 50 byibuze niho umuyobozi agomba kugaragaza kugira ngo abo agiye kubisikana nabo abagiye abo abamuri inyuma abamuri imbere urumva abamuri imbere n'abagiye kubisikana nabo kugira ngo barangize kwitegura hakiri kare barangize kumenya ko uwo muntu agiye guhindura kugira hagana aha rero iyo tuvuze kuri ingingo ya 17 umuyobozi ushaka kugiraho agana cyangwa se guhindura icyerekezo agomba kubikora ku buryo bwizewe kandi budashidikanywa urumva ahantu ahise abaga umuyobozi ugiye guhindura icyerekezo ngo agomba kubikora mu buryo bwizewe kandi bukaba budashidikanywaho ibi bihura n'ingingo ya 44 umuyobozi ugiye guhindura icyerekezo agomba kubikora ku buryo bwizewe kandi ubwo buryo bukaba budashidikanywaho akabigaragarisha akiri mu ntera metero 50 n'itara ndanga cyerekezo itara ndanga cyerekezo iryo tara ridakora abigaragarisha akaboko hano mbyumve iryo tara ridakora abigaragarisha akaboko kuko ababurira hakiri kare b'abayobozi bamuri inyuma bamuri imbere kuko niba akatira ibumoso abayobozi baratangira kumunyuriraho iburyo niyo mpamvu umuyobozi ugiye guhindura icyerekezo agomba kubikora ku buryo bwizewe kandi ubwo buryo abikoreye bukaba budashidikanywaho ubwo kudashidikanywaho ni ikinyoteri wa mumotari ukora ushyiramo ikinyoteri cy'iburyo kandi ajya gukatira ibumoso arakata kuko ntabwo wigeze umenyesha hakiri kare umuyobozi wo kuri inyuma cyangwa se ugiye kubisigana nawe ko icyerekezo ushaka kuganamo uhise ukata bahise bakugonga ubwo warangije kuba akahita bavuga ngo urangunze kandi ubwo yarangije kumuyobya yarangije we yayobeje umuyobozi ntiyerekanye egisakiri ahantu agiye kujya rero niyo mpamvu ngo umuyobozi ugiye guhindura icyerekezo bihura n'ingingo ya 44 n'umunana zanabyo umuyobozi ugiye guhindura ushaka kugiraho agana cyangwa guhindura icyerekezo agomba kubikora mu buryo bwizewe kandi ubwo buryo abikozemo bukaba budashidikanywaho ubwo buryo budashidikanywaho ni uburyo bubiri agomba kubigaragarisha itara ndanga cyerekezo akabigomba kubigaragarisha itara ndanga cyerekezo ubwo ni uburyo bwa mbere uburyo bwa kabiri akaboko niba utizeye icyo kinyoteri cyawe kidakora ugaragarisha akaboko
urugero nk'abanyunzi hari munyunzi agomba kubigaragarisha akaboko ko nta tarandanga cyerekezo agira anarafite cyabare n'ikibazo kuko ntabwo ryemereye kugira kuba ryemereye kugira ibimenye kireka byibuze atirize rifite moteri n'umwe bagomba kubigaragarisha akaboko n'umushoferi n'umushoferi kinyoteri gishobora kuba cyapfuye ukavanamo akaboko mu kirahure amukerekana ahantu ugiye kwerekeza ukabigaragarisha muri metero mirongo itanu kugira ngo uhurire hakiri kare cyangwa umenyeshe abandi bayobozi hakiri kare ibyo witeguye ibyo ugiye gukora ibyo tuzanabira ku ngingo ya mirongo ine na kabiri niyo mpamvu umupolisi ahagaze n'igihe ahagaze neza akitegereza ibinyabiziga biri mu muhanda ntabwo ashobora kubura ikinyabiziga kinini kose agomba kukwandikira kubwira ati nishe iyi ngingo kuko ibi ni amategeko y'umuhanda ni amategeko y'umuhanda yumva ngo iteka rya perezida rigena imihanda n'uburyo bwo kuyigendamo iteka rya perezida rigena imihanda n'uburyo bwo kuyigendamo urumva ntabwo azakwandikira atari bezi y'iri tegeko dukomeje ku makosa abujijwe mu muhanda mu nzira nyabagendwa kuko imodoka cyangwa igare si ikinyabiziga se utu tunyabiziga twabamugaye ni ikintu ni ibinyabiziga ikinyabiziga twabonye ko ari ikintu cyose gitwara abantu n'ibintu kigendera ku butaka amakosa abujijwe birabujijwe kuri ingingo guhita uhindura icyerekezo utabigaragaje muri metero byose mirongo itanu birabujijwe gukatira feri urikanze ko hataye ntiwabigaragaje uhise kukacira feri kugira ngo werekane urumva nukacira feri wowe nyuma arahita kugonga ikosa ribujijwe niba ikinyoteri kidakora bigaragarisha akaboko kuko n'umukozi ubifite ububasha bibonye ukase we akabibona ukase ariko wabigaragarisha akaboko ashobora kuba ati ikinyoteri we azi ko ikinyoteri cyapfuye ariko n'ubwo cyanapfuye kuko mbere y'uko ujya mu kinyabiziga ugomba kubyuka mu gitondo ukagenzura ikinyabiziga cyawe na mbere y'uko ukijyamo niyo mpamvu aguhagarika akakubwira ngo cyane ikinyoteri yasanze kidakora arakwandikira mbere y'uko utwara ikinyabiziga cyawe ugomba kubanza kugenzura niba ibyo byose iby'ingenzi mu nzira nyabagendwa kugira iby'ingenzi bishobora kubangamira abandi bantu kuko ntabwo umuhanda ugendamo wenyine ibi ni byo bibujijwe ngomba kubigaragaza nicyo twita imigendere nta kinyabiziga kibujijwe uretse ibinyabiziga ndakumirwa tuzareba ku ngingo mirongo itatu na gatandatu ndakumirwa nibyo bitubahiriza ibimenyetso yaba ibyapa ariko nabyo ntabwo abibikora buri gihe ibyo nabyo biba ndakumirwa mu gihe biri mu butumwa bwihutirwa ntabwo ari ubutumwa bw'akazi nubwo ibyo binyabiziga rero nubwo ari ndakumirwa iyo kivuye muri ubwo butumwa bwihutirwa nacyo cyubahiriza amategeko agenga muhanda amategeko iryo tegeko riba rimureba rero nawe ntabwo ibyo yaba excuse ngo ntwaye imodoka ya polisi cyangwa se ambulance cyangwa se kizimyankongi cyangwa se kizimyamwoto bati ngo kubera ko mvuye kuzimya umuriro ahantu kandi hakaba hari umuntu umpamagaye reka ze mpite nshyira iri tara ry'ubururu imburira zimurika zirabagirana ry'ubururu cyangwa se ashyiraho imburira ndangururamajwi hagenda avuga ati ndatabaye oya niyavuyeyo avuye mu butumwa bwihutirwa agira ama yubahiriza amategeko y'umuhanda naha rero isomo ryacu rirangiriye ingingo ya cumi na karindwi aha niho isomo ryacu rirangiriye mwari kumwe na mwarimu Patrick mwakoze kandi muri ab'ingenzi gukurikira isomo